Rwanyonga wanyonga za Rwabugira zirakaye aterega Rwabugira ibyawe sinabikangwa sinshobora kubikangwa maze rero zabonye amaraso ya shebuja zirarakara kugira ngo zikiza Rwanyonga na Rwanyonga dore ko Rwabugira yarafite ingabo yarafite bene nyirabarara bamwe bararaga ku rugo rw'undi mugabo bugaca barugize ubushingwe akagira bene nyina akanyura kamwe kanyuraga mu ntabire bugaciranguruye ibironge akagira bene nyina kimwe cyangwa guruzi bugaca rukamye Rwanyonga rero yari ifitiye abagaragu babiri yarafite Kayibenda agasore karatana kidendagiza ku rugamba nk'agasizi inkumi mu ruhimbi akagira Karaveri Kayitare umwe wateranaga amacumu nk'uyaterewe maze Rwanyonga wanyonga za Rwabugira zirakaye aterega Rwabugira ibyawe sinabikangwa sinshobora kubikangwa maze Rwabugira abonye ko ingabo ze ziri buhashiriye yarazibujije ati mwokanyagwa mwe twageranwaga ntabwo twarwanaga ati have nimusigeho urwo rugamba araruhosha ariko aruhosha bitewe n'ubwoba Rwabugira ati koko Rwanyonga ndakubonye uri umurashi kandi koko uri umugabo ndakwemera ariko dusigaye kimwe Rwanyonga ati ni igiti kugira ngo imihigo nyamihigo izatangire Rwanyonga rero yarategereje igisigaye Rwabugira ati igisigaye ni ugutwara umwambi umwe rukumbi tukajya mu ishyamba maze tugakoma inyamaswa ikavumba kuri butanga undi kuyirasa araba ari we murashi w'umuhanga maze Rwabugira maze rero icyo Rwabugira yifuzaga kugira ngo bagende nibagera mu ishyamba inyamaswa ivumbuke Rwanyonga irase maze asigara imbokoboko murase byanga bikunda ku gahato baragiye bageze mu ishyamba Rwabugira arakomye imbongo y'umurinda ngo iravumbuka ati ngaho Rwanyonga ati ibanze sigutanga umuhigo kandi uri umwami nyiri u Rwanda ubwo Rwabugira barumiwe abura uko abigenza yirasana igihunga n'impumu ntirayihamya Rwanyonga bayahirasha umutima wasamo kabiri ati nkwice Rwanyonga rwanikekwa n'urwankotanye Rwabugira ni imitoro iri gucumbagira yagiye gutoragura umwambi we na Rwanyonga we yamaze kuwukura mu nyamaswa maze Rwabugira turi umugabo koko Rwanyonga nakubonye uzi kurata ati ngaho yikoreye dutahe mwana wanjye Rwanyonga aterega Rwabugira iburyo icyo mfa nawe nicyo nuko usuzugura ugakabya ati inyamaswa yari kunaniye ndayishe none kandi inyikorera igenda iri kumvira yewe Rwabugira atumva rero Rwabugira nawe yikoreye niba utayikoreye uhamagare twayikorere ndetse kuko afite umutwe niramuka imunaniye yitabaze na nyoko maze Rwabugira ashatse ukabigenza biramuyobera ndetse Rwanyonga mwana wanjye njye nawe umukuru ninde koko dusiga umuhigo kandi twari tuwubonye yewe Rwanyonga maze Rwanyonga aramushutse atewe Rwabugira ipfumvira biruta igitambo ati inyamaswa ndemeye nyikorere ngaho imbere ngo ushorere Rwabugira ati nanjye sinakunda kugira ngo nshorerwe n'umwana wikoreye maze ikimuturutse inyuma ntakimurebera ubwo rero yifuzaga kugira ngo Rwanyonga yikorera muje imbere maze ndamurasa muturutse inyuma
Rwanyonga tumva rero Rwabugi ubwo bibaye amariba ni inyamaswa twisige nitugera mu rugo rohereza umugaragu araza kuyifata maze Rwanyonga arigendeye Rwabugi ni imitari iri gucumbagira aragenda acumbagira Rwanyonga yihuta amusanga mu ngo abwiye Nyirakimana mu Rwabugi ati yewe Nyirakimana mvurwa uyu muhigo twawubonye Rwabugiriye ayirashya arayihuje ndayirasa ndayihamya maze Nyirakimana bararakaye kuko yarumvise ko umugabo we atsinzwe n'imihigo ati ntabwo nagurguya ntarari umwami nyiri u Rwanda Rwanyonga ati maze ubwami bwani bwo mukangisha njyewe bukantera umujinya inyamaswa yamunaniye ndayirasa ndayica none ngo ntiwamburguya wa mungoye we yagiye hejuru amuca inyurushi amwongeye urundi arisohokera Nyirakimana asigara ari kuyaye we Rwabugiri yagiye kuzasanga Nyirakimana yarize umuzige wamuciye ati wabaye iki Kimana undi ati ni Rwanyonga wankubise ati yankoreye byamfura mbi Rwabugira ati humura Kimana ntukababazwe na Rwanyonga mpari kuko mu minota mike ndakwereka umutwe wa Rwanyonga kumbege maze inyamaswa bayitumye umugaragu aragiye arayizanye inyamaswa yayigejeje aho Rwabugira ati ngwino Rwanyonga uyibage kandi uyigabe uramenye ko ariho utwara inyama nyinshi kuko uri umwana njyewe nditwarira duke Rwanyonga ati Rwabugiriwe yibage nawe uyigabe izo nyinshi ushaka kugira ngo ntware uzitware uzahora utwara umutuku mwinshi nge nzatwara amatayera menshi kwa data mugabwa mbere abivuga ahagaze hagati mu iranga ry'umuryango Rwabugiri nawe yari ku nkingi y'abagabo yarafoye arashe Rwanyonga umwambara awuberekeye arawubererekeye umwambaro agenda ugeze mu giti cy'icirembo kimenamo kabiri kandi cyari igikono umuvumu byameze imbangikane Rwanyonga nawe arakaye akubitamo umuheta arafora akora mu mutana aribwira batanaza akoze mu mirongo yibwira barangamya arakubita Rwabugiri mu kuzibukira bya ntati isuzu ry'ubugabe n'iry'ubugabo riba riragiye umwambi waragiye ugeze mu mbe umena igisabo cacundiraga Rwabugiri ugeze mu gikari wica umuja mukuru wayoboraga abaja akaba mwene nyina wa Nyirakimana muka Rwabugiri Rwabugiri ubwo baburamutata ariko mwana wanjye Rwanyonga ati iyo nja gukurasa ko nkurasa n'impuhwe za kibyeyi burya ko mbagira ngo ndebe kukimenya kuzibukira nka mbere niyo nagwamya kutapfa ariko iyo waje kundaza ukandasa n'umujinya wa gisore ikiti yewe Rwanyonga we Rwanyonga tumva Rwabugiri wiga ibyo duhigana ibyo guhigumpigisha kundasa sinjeme maze Rwabugiri ati Rwanyonga rero icyo nifuza kugira ngo duhigire ni ikintu gikomeye Rwanyonga ati niwe gikomereye kuri njye ntabwo gikomeye kuko nzagikora Rwabugira ati Rwanyonga ugize ngo iki Rwanyonga ati ngize ngo ndisamba ntibagwe ndikubita ntiyige nditorinda ndihwito ndi mugara wigwe ati mvuze ngo wafoye akarasa ntagahushe kandi uwarivuze ntakarihore ati Rwabugiri ntuteze kuzandusha ubugabo kandi ntuteze kuzandusha kurasa no kubonesha kirazira ati yewe Rwabugiri Rwabugira ati ngaho noneho Rwanyonga duhige dukomeze duhigire umushini kabibi kakanyirongose umushi w'itambiro na njigani kabeko kamwenda n'umungore nyiranzibura ati wamukundanze umushi Rwanyonga uzibera umwami nzaba umututsi mfite abakobwa babiri Nyiramuteba Shyushyu na Nyiramurobanurwa
uzarongwa ushaka se Rwanyonga maze Rwanyonga yewe atumva rero Rwabugiri umva nkubwiye Rwabugiri aturamuka nzi umushi n'umushikazi we igicaniro c'inka za data muga bwa mbere uzakirimbuza ifuniheze mama uzamwambika uruhu rwende ritarabaye jewe Rwanyonga sinzongere kuzicara mu bandi bagabo sinzagira ijambo kandi sinzongere kuzakora ku muheto Rwabugiri ati nuko Rwanyonga Rwanyonga ati tabaro n'igihe cy'Rwabugiri ati nuko ugenda ukitegura nawe ubundi tabaro n'ejo bundi kare Rwanyonga ati ndataje ngiye kwibwira datamuga bwa mbere ko twashyize agitirimuka wa Rwanyonga Rwabugiri ati ni mu mbeke ntabare Rwanyonga azasange naramutanze umushi Rwanyonga yagiye ageze iwabo abwiye Semuga bwa mbere atumva rero datamuga bwa mbere nitanze ndagutanga ibyacu ndabitanga Gisatu yabigenje ute Rwanyonga tumva datamuga bwa mbere ukuntu nabigenje nahize na Rwabugiri twahigiye umushi n'umushikazi Nyiransibura navuze ko naramuka mu ntanzi ibyacu byose azabirimbura ntuzongere kuzasoma inzoga mu bagabo mama kazamwambika uruhu rw'ihene maze Semuga bwa mbere atumva rero Rwanyonga yewe aho kugira ngo Rwabugiri azakwice ngiye kugukorera ibintu kandi niyo byo birimo imisindo ishobora kuzatuma umutsinda nimbona ubinaniwe ntuzaba ukimutsinze aho kugira ngo azakwice ndakwiyicira maze Rwanyonga rero yubaha agate byabuze urugero aramubwira ati data aho kugira ngo nitwe na Rwabugiri ntubinkoresha simbikore ndemera unyice se dawe maze Semuga bwa mbere gufata igiti cyitwa intomvu ni igiti kigira amata asharira aragitebya kireza amata ayavanga n'ay'inka yuzuza agakongora ati we aya mata Rwanyonga agize ngo arasoma yumva birarura atese data ko birura idatese mwana wanjye kari ibyo birimo imitsindo ese igihe abagome bazabiguhuzanye yambaza se Rwanyonga yarihanganya arabinywa maze kuzabimara isa gufatira ibishyimbo bidahiye by'imitura avanga n'amasogororo y'intama ashyiramo ibitabi n'ubuvunderi ashyira ku mudaho ashyira ku mbeho ati Rwanyonga ndira ibi biryo Rwanyonga agize ngo arakoza ku rurimi yumva birarura ati data ngehe ntisatira icyo kimbwira ubutwari mwana wanjye yarabimara maze kuzabimara ifata mwana wanjye yewe Rwanyonga ateka guha akayaga gakinyurutso kuruta ibyo bintu ku mutima ugende wiryamira ibisigaye ndabikubwira mu gitondo yamuzaniye akayaga keza agasoma bya bintu byose yaramaze kurya biruruka n'ibyo yaramaze kunywa araryamaguye agacuho yarasinziye Rwanyonga isaraza murambika urusyo ku maguru urundi arumugereka mu gatuza yaragiye inzu ayisambura hejuru arangije aramanuka arayikinga ayihera mu muryango arayitwika impande zose ati yewe Rwanyonga mwana wanjye ati ibyuka itabaro ryageze ujye ukimara kuhava yaratabaye ubwo mu mbuga ashingamo intindu mu gikari ashingamo imyambi urugo rwose arusobekesha amacumu Rwanyonga atize ngariye gaheza atingize nte yewe dawe yewe yatigishije umubiri yumva aremerewe ati data ko ndemerewe impande zombi ati mwana wanjye ugiye gutabara ntitujyana
nta n'indi mberekeza nguha none igihe umushi n'umushikazi barakwicara hejuru mwana wanjye ntuzabiganzura ngo ukore ikikujyanye Serwanyonga ati kinyere ku butwari rero kera kiri muga bwa mbere nakwitigisa maze urwo mu gatuza nkarukubita rukagwa ku mwandizi urwo ku maguru nkarukubita rukagwa ku musego heho haraguru y'umutwe nkabyuka ngatabara yarabigize Rwanyonga abona isyo zombi zirahirimye zimuvuyeho zimaze kuzamuvaho ati data kizirahiye kandi kabikinze ati mwana wanjye kera kiri muga bwa mbere nzi neza ko bazagushira mu nzu bakayitwika ese ntuzashobora kuyivamo Rwanyonga ati kera kiri muga bwa mbere nasimbuka nkagwa hariya mu gisenge cy'inzu maze ngasimbuka nkagwa mu mbuga cyangwa mu gikara ariko ntibumbuze gutabara maze Rwanyonga aritunatuna akora iyo bwabaga arasimbuka yikubise ku gisenge cy'inzu hejuru arebye hasi mu mbuga asanga ni impinda arebye mu gikara asanga ni intambi amagara aryoha ubwo babura mutatingize ndetse dawe isati none se mwana wanjye kari cyo kinyere ku butwari buriya ko bazagukorera byinshi ndahari kandi udashobora kunyiyambaza igihe bazagutera icumu nangwa bakakurasa umwambi ntabwo uzawikura ngo ukomeze urwane Serwanyonga ati kera rero nkiri muga bwa mbere buriya nareba mu mbuga nangwa mu gikari ngahitamo ahanyoroheye ariko gasimbuka nkavunaguza nkagenda ati kandi uri kwikereza umwami yaratabaye Rwanyonga maze Rwanyonga yewe yaremeye asimbukiye rero mu mpindu kuko nizo zari mu mbuga aza gusimbukira mu gikari n'ubundi yari kuzenguruka akaza bimwicaye asimbukiye ahagufi impindu ziramwica bikomeye aravunaguza arasimbuka ageze mu embasi ati hagarara mwana wanjye wegamira igikingi cy'iburyo n'icyawe nanjye ntitukigira yarahagaze samushira umuti kumbe yashyirwa kuri za nguma yaramaze gukomereka zose zirasubiranye yewe ati cyo rero Rwanyonga mwana wanjye uragiye nanjye nongere nguhane dore ibintu byose nagukoresheje wabikoze Rwabugiri rero yaratabaye agutega abakobwa bazakuganiriza mu nzira agutega n'ababyinnyi gukunda ibirori uzakererwa maze rero mwana wanjye ntibukubuze kunyurwe kugira ngo wereke abibo ko wagezeyo ariko umenye ko yatabaye ugende Rwanyonga uzaba intwari ariko undi muntu muzahurira mu nzira kuko nta mubyeyi umwe nawe ibyo azaguhana uzabyumve numara kuzabyumva ntabwo Rwabugira azagushobora yewe Rwanyonga atutabara amahoro uzatabaruka amahoro nguhaye ikuzo n'imbuto ndiso wakubyaye Rwanyonga agenda yizigiye ishema n'umurego wo gutsinda ageze kwa Rwabugira asanga Nyiratimana yateguye igicuma cyiza cy'ubuki atenda Rwanyonga by'inzoga Rwabugira mpaye ngubu uri kumwe umutegereje ngo agiye mu gikari kwihageranye Rwanyonga tumva rero wa mugore we ntabwo ari wowe urusha mama impuhwe ntabwo ari ukwiye kundukira umwaku kirazira ati navuye iwacu mama ntukire umwaku ati ahubwo Rwabugira ibiyuhagira umubwire ngo arahekwa simpekwa uti ngo abaye agenda uramufatira hariya ku karubanda baguhe ubwo Nyirakimana yari yumiwe Rwanyonga aragiye yageze ku karubanda asanga abagabo bariyereka asanga abakobwa barabyina Rwanyonga ati sinkabarebe yaragiye Rwanyonga agiye kuzagera kuri uza asanga Rwabugiye yarambutse amato yose y'abasarara yambutsa ngo ntihakazagira uwambutsa kugira ngo azabanza mutanga umushi namara kuba umutanga Rwanyonga ati rwataburanye Rwanyonga yahamagaye umusara ati niwe Rwanyonga umugabo uje atwaye amatunda inshungane ati Rwabugiri yatubwiye ko tudashobora kuzakwambutsa Rwanyonga atayingize yewe
areba hepfo areba haraguru areba hirya areba hino kiramuhera agahinda karamufata arababaye cyane Rwanyonga arashabuye abwiye umugaragu we wumva ati mbe wumva ngize ngo undi ati numvise undi ati wumvise ngize ngo iki undi atugize ngo nindekerere ku muzibo ndiburire ku mugendo nta munsi watagisibye tunaratabara Rwanyonga agiye kuziheba abona uruhande rwe rw'iburyo ruturutsemo umukecuru w'imvi gusa utakigira agasatsi na kamwe kirabura ku mutwe araza turabo yewe mwana ufite ishavu n'agahinda twe n'iki yewe mwana Rwanyonga tumva mukecuru nayize n'umwami none icyo nayigiye dutsinzwe tutagikoze ga mukecuru umukecuru ateze mwana wanjye ntiwamva agatabi ry'inywera Rwanyonga amuha ibibabi bibiri by'itabi amaze kuzabimuha umukecuru ati Rwanyonga shira impumu n'imitima wigira ubwoba ikikujyanye uragikora ati umuheto wenda ureba ngasanga warakoze byinshi ku buryo n'aya mazi rero utayananirwa ati maze ufata uruhembe rw'umuheto utambike ku mazi amazi yo hepfo aragenda ayo haruguru ahagarare urambukira ku musenyi kandi ikikujyanye uragikora maze no kuzagaruka uzambuke uko wambutse ariko nungera iwanyu umukobwa Rwabugira azaguha kurongora ntukamwemere kumurongora kuko ni umurongoro uzamuzira se Rwanyonga we ubwo umukecuru arigendeye Rwanyonga nawe yegera amazi maze rero yamaze kuzegera amazi afata ururembe rw'umuheto aratandika amazi yo hepfo aragenda yo haragura arahagarara yambukira ku musenyi Rwanyonga yageze hariya ibushi bw'ibunyabungu asanga umushikare ngo yafashe Rwabugira yamukubise ku butaka yamuniza agafuro kanje Rwabugira amaso yayakanuye ibyo byamurenze umugore Nyiranzibura ari kumugera ibere mu gahanga bari hazi kumuhorahoza Rwanyonga ati nibambona baramwica n'ubundi ntacyo nzaba ngize mu bahungu aforera aho yarageze n'ubwo hari kure yakoze mu mutana yibwira abatanaza akoze mu mirongo yibwira abarangamya mbakora mu nkoko inkoko zirahoga yarawurekuye umwambi wagiye waka umuriro wikubita muri Karagwe wandurukana muri Nyiranzibura umushi n'umushikazi barahimbye Rwabugira arahaguruka ati ninde ushanziye umushi umutwe wari wuriye igiti kugira ngo arebe ingabo za Rwabugira cyangwa iza Rwanyonga izamwica mbere aramanuka atumva Rwabugira yuri icyo bagufatiye nawe kwifatira byarakunaniye ati nta mugabo ukigana ati umugabo ni Rwanyonga niwe umwihishe kandi yamurashe ari kure cyane maze rero ngubwo ntoya bagira Imana Rwabugira yibagirwa Rwanyonga amukuye uburakari buramufashe ngo ngaho Rwanyonga we ngo genda wibera umwami byibera umututsi Rwanyonga ati Rwabugira komeza ubwami bwawe ntabwo nakunyagisha uruhembe rw'umuheto iyo mbishaka mba narabigize kera maze rero ukomeza ubwami bwawe ntacyo bitwaye kandi ntawe ndi kububyiganira nawe igihe nzabushakira cyose nzabufata Rwabugira turakoze Rwanyonga urangomoye mwana wanjye nanjye ntacyanshimisha ati cyanshimisha nuko mu bakobwa wanjye wahitamo urongora nkamuguha ukambera umuku ukambera umwana mu rugo maze bazaramuha usimbuye ukasimbura wari usanzwe uri mu rugo Rwanyonga Rwanyonga rero yibagiwe wamugana uvuga ngo uhabwa n'uwo yahaye abagira Imana yarazi ko ubu ndagize nawe agomba kubwiturwa yaratekereje ati wa mukecuru ntabwo yarazi ko ndi bwicira umushingo nimara kumwica Rwabugira imurekera ubwami ati icyo cyatumije mbuze umukobwa wa Rwabugira ati none reka nemere murongore ahisemo Nyiramutemba nshushu kera rero bajaga kurongora bakarongorera kwa basebukwe ibyo bitaga gutangira mu ndaro
rwanyonga ageze kwa Rwabugiri bamuhaye indabo bamuhaye n'umukobwa arinjiye mu ndabo Rwanyonga yarongoye Rwabugiri rero ntiyabatinye yarabigiranye abasanga ku buriri akubita Rwanyonga ingota mu mutima Rwanyonga ati Rwabugiri uri ikigoryi nta n'ubungabungana ati kuko iyo uza kuba umugabo ntabwo wari kunyurira nubwo unyishe rwose unyishe unyubiriye kandi nta mugabo iyo utanyurira ntiwari kuzambona ati cyakora Rwabugiri ikintu wangaye ni kimwe yewe ati icyo wangaye ni uko wasigara uri kwishima uri guseka n'umugore wawe hakarira data na mama bonyine uyu mukobwa wawe wamumbaye n'undi simugusigira ati mukobwa sinzi ukwanze wanzwe na so wakumbaye kandi akaza kukunsinda mu maso ati uburere ibikundanye birajyanye ingwata yarayikuye ayikubita umukobwa umutima wasamo kabiri agize ngo aratega amaboko Rwabugiri ngo arataratamba ku mukobwa Rwanyonga ati reka nkwereke Rwabugiri ukuntu urakaguye amufata ikiganza amukidotesha ati ngukiza rurasanira bazarukwambura uri kurureba uzasigara uririra mu myotsi nk'abakame ntuzongera kururasanira ndetse n'ubwambi ntuzongera kuwubyiganira kandi utazaba ukiburwanira ku rugamba ati ikindi nkubwiye Rwabugiri yewe mvuye nk'abagabo mvuye ni Rwanyonga mwene mwuga bwa mbere ndahambwa na data mwuga bwa mbere umurambo wanjye inshuti n'abavandimwe baraza bawunamire mama wabyaye arandeba abagabo barandeba n'abagore barandeba ariko se kandi Rwabugiri we mwami ukaba ari umwami nyiri u Rwanda kuzagwa inyuma y'igihugu ntihazagira umenya igwiro ryawe se Rwabugiri yewe ati njye mvuye nk'abagabo ndahambwa n'inshuti n'umuryango ariko wowe Rwabugiri uzagwa inyuma y'igihugu kandi uri umwami ntabwo uzagwa mu gihugu hagati kirazira ubwo Rwanyonga umutima urarekanye arapfuye Rwanyonga arwanikiye nkona rwa Nkotanyi apfanye n'umukobwa nyiramutema nshushu wa Rwabugiri maze rero koko ntawashima Rwabugiri kuko nta butwari yagize kuko nawe yemeye kujya kureba ubwambure bw'abana Rwanyonga nawe umuntu yamubeba kudakurikirana ngo yumvire iyo aza kumvira uwo mukecuru ntabwo Rwabugiri aba yarashoboye kumubona ariko kandi rero yewe yashobora kwihangana uwo mukobwa akamureka Rwabugiri ntiyari kuzamushobora twari gukomeza rugakukuza hasigaye twari kuzamenya intwari n'ikigwayi icyakora uko nakurikiye naho nagarukiriye ntabwo namenye amahere ya Rwabugiri ku buryo burambuye ariko kandi nasanze Rwabugiri abantu bavuga ko yaba ataraguye mu gihugu abandi bakavuga ngo yaguye mu gihugu abandi bakavuga hirya no hino nta shikizo ndabona niza kuzabona ishikizo ahari wenda nzongera kurivuga mu bindi bihe bizaza ariko Rwanyonga na Rwabugiri igitekerezo cyabo kigarukiye aho Rwanyonga yari intwari yanapfuye ari intwari kabishwe n'ikivugo cye cyabivugaga temwe rusimbi rw'umusarani rusine rw'imfizi ndiruka rw'umuhungu ndibogo rw'umuhozi ngenda nitwa ruzira kuvuga icyago ndetse n'icumbi cyezi kikaba itari cyitwaza ruzimizavuga ndakara ko muntu ngakomoka mu ntwari rwakira rw'ikirangire cy'amakuza n'umusore zisiganye ntabyutse umutwe ubwenge buramutoro nasimbutse umupaka umuperezida nanjyemera umupadiri arambatiza abakobwa bambonye batora n'umusore rwishura Polineri yasimbuka neza arakandongora yitwa rwishura Polineri wakuye ubusogo muri komine mu Kingo perefegitura ya Ruhengeri